show you a man we made kubabazwa kubwanjye wahindutse icyaha kandi utarigeze ukimenya uravuga uti mwana wanjye baho maze mbaho mpindura izina ntabwo wanamba kuko ngufite nami Yesu waratsinze reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadu Tugenda tudafite ubwoba kubw'intsinzi yawe Yesu amaraso yawe yadukuye mu mwijima atujyana mu muco Gisoni zumusaraba umwami wanje ihanganiye abo iremeye bamuciri urwo kubambwa bamuzira nk'umwambuzi Sonny, Zumusa.
nagumye nagiza nagikundiro bamubonaga udafite ubwiza gatuma tumwifuza yarameze nk'igishyitsi cy'umurira mu butaka bwumye na bwiza nagikundiro wamubonaga udafite ubwiza gatuma tumwifuza byaba ibindi byose byari bibi byahindutse byiza kubera Yesu kwizera kwa Washimangijwe nuko Yesu ataeze mu gituro byabine byose byashariraga byaryoheshejwe n'amaraso iwe byabindi byose byari bibi byahindutse byiza kubera Yesu niwe shingiro ry'umunezero iteka nta wundi mugisha wo kwira turetse Kristo niwe
Watch you.